iyo uryamanye n'umuntu uwo ari we wese, waba uri umusore, waba uri umugabo, waba uri iki, igihe cyose uryamanye n'umuntu menya yuko hari imbaraga zawe 50% atwara, nawe hari iziwe utwara 50%, murasharinga. Niba afite imbaraga z'imyuka mibi wazitwaye, wowe yagutwaye inyenyeri yawe, nyamara wowe izo mbaraga z'imyuka mibi ntazo wari ufite. Abantu bakunda kuryamana cyane n'abantu benshi batandukanye, bakunda gukora sex cyane n'abantu benshi batandukanye, kenshi bakunda guhura n'ibintu bitari byiza mu ubuzima bwabo bukicara nyuma yo kwisuzuma. Wibuke rino jambo Yobu 28 haravuga ngo, maze ibwira umuntu iti dore kubaho Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Ngiye kukubwira imbaraga zinjiye mu buzima bwawe bigatuma inyenyeri yawe bayitwara ikibwa, n'ibimenyetso byakwereka ko inyenyeri yawe bayomye. Iyo uryamanye n'umuntu uwo ari we wese, waba uri umusore, waba uri umugabo, waba uri iki, igihe cyose uryamanye n'umuntu menya yuko hari imbaraga zawe 50% atwara, nawe hari iziwe utwara 50%, murasharinga. Niba afite imbaraga z'imyuka mibi wazitwaye, wowe yagutwaye inyenyeri yawe, nyamara wowe izo mbaraga z'imyuka mibi ntazo wari ufite. Abantu bakunda kuryamana cyane n'abantu benshi batandukanye, bakunda gukora sex cyane n'abantu benshi batandukanye, kenshi bakunda guhura n'ibintu bitari byiza mu ubuzima bwabo bukicara. Izi ni inzozi zishobora kukumenyesha yuko inyenyeri yawe bayitwaye, umugisha wawe bawutwaye, kandi uhora uzirota ariko we ntumenye icyo zisobanura. Reka rero umenye icyo zisobanura, umenye niba inyenyeri yawe barayitwaye, umenye n'ukuntu inyenyeri yawe yabasha kugaruka ukongera ukagira ubuzima bushya. Ngiye kugusobanurira inzozi urota zakumenyesha yuko umugisha wawe cyangwa se inyenyeri yawe bayibye, cyangwa se inzozi urota ukabona yuko inyenyeri yawe bagiye kuyijyana. Bareke bagende ikivunge, bareke bagende, nibagera kuri Yorodani harambuka intwari gusa. Bareke bagende abakobwa, bareke bagende, nibagera kuri Yorodani harambuka intwari gusa. Bareke bagende abasore, bareke bagende, nibagera kuri Yorodani harambuka intwari gusa. Bareke bagende abagabo, bareke bagende, nibagera kuri Yorodani harambuka intwari gusa. Bareke bagende ikivunge, bareke bagende, nibagera kuri Yorodani harambuka intwari gusa. Bareke bagende abagore, bareke bagende, nibagera kuri Yorodani harambuka intwari gusa. Bareke bagende ikivunge, bareke bagende, nibagera kuri Yorodani harambuka intwari gusa. Bareke bagende ikivunge, bareke bagende, nibagera kuri Yorodani harambuka intwari gusa. Niba ubyumva, nibagera kuri Yorodani harambuka intwari gusa. Ayiwa yiwe harambuka intwari gusa. Ayiwa yiwe harambuka intwari gusa. Bareke bagende ikivunge, bareke bagende, nibagera kuri Yorodani harambuka intwari gusa. Bareke bagende ikivunge, bareke bagende, nibagera kuri Yorodani harambuka intwari gusa. Imana ishimwe cyane, Imana yo mu ijuru iguhereza umugisha. Nguhaye ikaze rero hano kuri Team of God TV. Ngewe nitwa Prophet Alex, tugiye kubana mu busobanuro bw'inzozi zidasanzwe. Ngiye kugusobanurira inzozi urota zakumenyesha yuko umugisha wawe cyangwa se inyenyeri yawe bayibye, cyangwa se inzozi urota ukabona yuko inyenyeri yawe bagiye kuyijyana. Imana ishimwe cyane. Turifatisha ibyanditswe, ariko nanone ndabyifashisha kugira ngo nguhamirize neza yuko ibyo ndi kukubwira ari umwuka wera yabashije kubimishurira, atari jyewe ubyikuriye mu mutwe wanjye. Imana ishimwe cyane. Hano rero mbana n'umunyamwuka, umuntu wese yizera Yesu nk'umwami n'umukiza, ariko ndagusabye nawe utamwizera, wowe utizera ko Yesu yakubambiwe, wowe utizera ko Yesu yakugiriye neza,
ndakubwiye ngo uyu munsi nawe fata icyemezo, wizere ko Kristo ari umwami n'umukiza mu buzima bwawe, kubera ko ubuzima bwawe burahita buhinduka, urahabwa ubuzima bushya. Ni nacyo nje kukubwira ikintu cyatuma usubiza ubuzima bwawe bwongera kuba bushya igihe inyenyeri yawe bayitwaye. Ariko mbere yuko ibyo byose biba, hari inzozi urota ariko we ntumenye igisobanuro cyazo, kandi izo nzozi nyamara zisobanuye, izo nzozi ngiye kukubwira zisobanuye ko inyenyeri yawe bayitwaye, bayibye. Ariko muri iki kiganiro ndaza kukubwira n'uburyo wagaruza inyenyeri yawe, n'uburyo wakongera ugasubira mu buzima bushya ubifashijwemo n'ijambo ry'Imana. Ukuboko kwa Kristo niko guhindura byose. Ntabwo nakubeshya, ntabwo nakubwira ngo hari umwana w'umuntu yaguha imiti, ngo hari umwana w'umuntu yakuvugiraho amagambo, ntaki. Ngewe icyo nkora gusa ndakubwira Kristo icyo yantumye ku buzima bwawe, wowe wibwa inyenyeri, wowe watwawe ubuzima bwawe, wowe uba mu buzima bubi, wowe uhora urota inzozi ntumenye uko icyo zisobanura, kandi nyamara ubuzima bwawe bwaramaze kugurwa n'umwanzi Sekibi. Reka tubanze twiragize Imana muri iri sengesho. Uwiteka Mana, ndagushimiye, ndakubashye, ndakunezerewe, urerekiranuka. Imbaraga zawe ziri hejuru ya byose, uravuga bikaba, wategeka bigakomera. Urakoze Mwami kutubashishije uyu munsi tukabasha kuza imbere yawe, tukabasha kuvuga ibyawe byanditswe byera, tukabasha Mwami Imana kubwiriza amahanga yose kugira ngo abashe kukubohokera no kugukurikira. Uwiteka Nyiringabo, ndasabira imbabazi abantu bose baguye mu byaha, n'abantu bose biyanduje, n'abantu bose bariho umwanda, n'abantu bose Satani yajyanyeho umunyago, bakaba Mwami Imana batakuzi, bakaba barasubiye inyuma, baratenebutse. Izira ntama data, amaboko yawe niyo yazigarura. Genda uzibwirize, umwuka wawe wera ubashe kubageraho, nabo babashe guhindurwa bashya. Ndasenze rero ngo uzubane natwe muri aka kanya, imbaraga zawe z'umwuka wawe wera dutangirane nazo, tuba arizo dusozanya nazo. Mbisabye nizeye Mwami, mpagaze mu butware bwawe, nanjye uzunkoreshe ntaba ari jyewe. Amen. Imana yo mu ijuru ishimwe cyane. Nari ndimo ndaririmba ikorasi ivuga ngo bareke bagende ikivunge, nibagera kuri Yorodani harambuka intwari gusa. Imana yo mu ijuru ishimwe cyane. Imana yo mu ijuru ibashe kuguha umugisha. Ubu rero muri aka kanya ngiye kukubwira inzozi ushobora kurota zikakumenyesha ko inyenyeri yawe bayibye. Ubu ngubu ntago ndi bubwira abakobwa gusa, ntago ndi bubwira abamama gusa, cyangwa se abapapa gusa, cyangwa se abasore, cyangwa se abagabo gusa. Ndagira ngo nkubwire ngo izi nzozi zirareba buri wese muri rusange, kandi zikugiraho ingaruka ariko wowe ntubimenye. Izi ni inzozi zishobora kukumenyesha yuko inyenyeri yawe bayitwaye, umugisha wawe bawutwaye, kandi uhora uzirota ariko wowe ntumenye icyo zisobanura. Reka rero umenye icyo zisobanura, umenye niba inyenyeri yawe barayitwaye, umenye n'ukuntu inyenyeri yawe yabasha kugaruka, ukongera ukagira ubuzima bushya, nawe ugahindurwa mushya, ukongera ukaba umunyamugisha, ukongera ukaba umunyamahirwe. Imana ishimwe cyane. Imana yo mu ijuru iguha umugisha. Ndagira ngo rero ntujye kure, ntabwo ndi bugutindire. Ndagira ngo twifashishe urwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abakorino, igice cyawo cya 6 umurongo wa 16. Ndagira ngo dusome. Haranditswe ngo ntimuzi yuko uwifatanya na maraya ababaye umubiri umwe nawe, kuko Imana yavuze iti uwifatanya n'umwami Yesu ababaye umwuka umwe nawe. Imana ishimwe cyane. Ababaye umwuka umwe nawe. Ndasubiramo. Haranditswe ngo ntimuzi yuko uwifatanya na maraya ababaye umubiri umwe nawe, kuko Imana yavuze iti bombi bazaba umubiri umwe. Imana ishimwe cyane. Umurongo wa 17 haranditse ngo ariko uwifatanya n'umwami Yesu ababaye umwuka umwe nawe. Imana yo mu ijuru ibashe kuguha umugisha wowe turi kubana. Muri make ndagira ngo nze mvuge ku cyaha umuntu akora, cyangwa se ku bintu umuntu akora ariko we ntamenye uko bigenze. Cyane cyane ibi bintu abantu Satani akunda kubibategeramo. Kenshi uzasamana cyangwa se ukaryamana n'abantu benshi batandukanye. Ibyo byo tubyemeranyweho. Ndagira ngo nkubwire mpagaze mu butware bw'Imana. Wabyanga wabyemera wisuzume, ariko nyuma yo kwisuzuma wibuke rino jambo. Yobu 28 haravuga ngo maze ibwira umuntu iti dore kubaho Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Ngiye kukubwira imbaraga zinjiye mu buzima bwawe bigatuma inyenyeri yawe bayitwara ikibwa, n'ibimenyetso byakwereka ko inyenyeri yawe bayibye. Nigo rwandiko dusomye hano
mu Bakorino ba mbere Pawulo yanditse, muri uru rwandiko Pawulo yandikira Abakorino ba mbere, nibyo dusomye. Iyo uryamanye n'umuntu uwo ari we wese, waba uri umusore, waba uri umugabo, waba uri iki, igihe cyose uryamanye n'umuntu, menya yuko hari imbaraga zawe 50% atwara, nawe hari iziwe utwara 50%, murasharinga. Niba afite imbaraga z'imyuka mibi, wazitwaye, wowe yagutwaye inyenyeri yawe, nyamara wowe izo mbaraga z'imyuka mibi ntazo wari ufite. Abantu bakunda kuryamana cyane n'abantu benshi batandukanye, bakunda gukora sex cyane n'abantu benshi batandukanye, kenshi bakunda guhura n'ibintu bitari byiza mu ubuzima bwabo bukicara buhindagurika, bukicara bafite igishyika, bukicara bafite amarira, ubuzima bwabo budashimishije. Kandi nyamara ikintu kituma ubuzima bwabo buhinduka bo ntibamenye impamvu. Ndagira ngo twihute cyane nsoze ino video ize kuba ngufiya, ntize kukurambira. Igihe cyose waryamanye n'umuntu, burya hari imbaraga gusharinga, hari n'izindi nawe umusharinga. Cyane cyane uzakunda kubibona muri ibi bihe tugezemo, mu bihe by'umwijima, mu bihe bya nyuma. Abantu bakuze cyane uzakunda kubona barimo baravuga ngo, ukajya kubona ukabona nk'umusaza arimo arashaka kugira ngo aryamane n'utwana dutoya tukibyurutse, utwana tungana n'abana biwe. Ibyo akora wabe bizi. Buriya uriya musaza uzakunde kureba, yanaguhonga akaguhereza na miliyoni zingahe, akaguhereza, ntabwo yita ku mubare w'amafaranga agiye kuguha, ahubwo yamaze kumenya yuko afite imivumo muri we, afite inyatsi muri we, afite ibintu byinshi bimuremereye, arashaka kubigusharinga. Afata inyenyeri yawe kubera ko ukiri mushya, ayigutware. Uzakunda kumva abantu bakunda gukora sex akenshi bashimishwa no kugira ngo bakore sex n'umuntu ukiri isugi cyangwa se ukiri imanzi. Igituma baba bashaka guhuza izo mbaraga, we aba yarakoze ibyaha byinshi, aba yarasambanye kenshi, yaranduye imivumo, yaranduye imyuka mibi, yaranduye imbaraga zidasanzwe za Satani. Aba yifuza kugira umuntu azisharinga, noneho agasubira n'inyenyeri yiwe kubera ko bayibwe. Abantu badasenga bumva ko kugira ngo basubirane inyenyeri yabo nuko baryamana n'abantu benshi. Burya kenshi umuntu uzabona akunda gukora sex n'abantu batandukanye, ntabwo ari uko ababikunze, nta nubwo aba ariko ababyishimiye. Bamwe muri mwe muri kundeba, muri no kunyumva, hari n'umwe ubikora, ariko igihe kikagera wasoza kubikora ukumva amarira araje, ukumva uricujije, ukumva ni ibintu byari bibishye kandi utarabikora, nyamara wumvaga bikuryoheye. Ndagira ngo nkubwire ngo nta zindi imbaraga ziba zajemo aho ngaho. Umuntu ubikora arabikora kenshi kuko yamaze kumenya yuko inyenyeri yiwe yayigurishije, nta nyungu yakuyemo, aricara kumva ibintu byose byamubanye bibi, inyenyeri yiwe yaribwe, umugisha wiwe waribwe, nta kintu akora ngo cyemere, nta kintu akoraho ngo cyemere, akareba ibintu byose akabona byamubereye bibi hano kuri iyi si. Akagerageza rero gukomeza gukora icyo cyaha kugira ngo arebe, we nta nubwo abacita icyaha, arebe yuko yagarura inyenyeri yiwe. Ndagira ngo nkubwire ngo benshi bajya no gushakira mu bapfumu, bagatanga ibya mirenge. Nubona umuntu yikuye miliyoni ziwe 50, akikura miliyari ziwe, akikura ibiki, akikura ubutunzi bwiwe afite bwose, kugira ngo agende ajye kugaruza inyenyeri yiwe, si ikindi aba yamaze kumenya yuko yatakaje identite y'Imana yavukanye. Nureba tugiye ku ruhinja gatoya, burya umwana akivuka, benshi baravuga ngo umwana akivuka ngo impamvu arira ngo nuko abageze ku isi ngo yuzuye ubugome, ngo abageze ku isi mbi, ngo abageze tujye dusobanura ibintu mu buryo bw'umwuka, tweye kubisobanura mu buryo bw'umubiri. Ngenda gusobanurira nk'umunyamwuka, wumve neza kano kantu. Ndagira ngo ntege amatwi wumve neza kano kantu. Burya impamvu umwana arira ageze ku isi, ukiri mu ngobyi ya mama wawe, ukiri mu nda ya mama wawe, uba uri full package n'imigisha yawe yose, uba ufite inyenyeri yawe, inyenyeri yawe bicyaka, inyenyeri yawe Imana yakuremanye ubu ukiyifite, mbese ubu uri furu ku migisha yose iri hano kuri iyi si. Rero impamvu umwana arira akigera ku isi, agera ku isi atangira guhura n'imbaraga z'imyuka mibi zimurwanya, zitanga komande ku buzima bwiwe kugira ngo ya nyenyeri yiwe yibwe akiri mutoya. Kuko n'abantu benshi mujye mubisuza
gusuzuma neza, cyane cyane ababyeyi babyara. Hari ukuntu uba wabyaye umwana, benshi hari abantu bajya mu bapfumu ugasanga bamutumye baramubwira ngo amahame tuguhaye uzagenda uterura umwana w'uruhinja uvuga aya magambo, nusubiramo ano magambo uzaba ufashe inyenyeri ya wa mwana w'uruhinja ihita ikujyaho, noneho iyawe watakaje uraba uyisubiranye. Ibyo rero turabihuza n'ubusambanyi. Ndagira ngo nkwereke rero inzozi ujye urota wowe ubwawe zikwereka ko inyenyeri yawe yibwe, zikwereka ko umugisha wawe wibwe, utakiwufite, ukeneye izindi mbaraga, ukeneye deliverance kugira ngo ubashe gusubizwa imbaraga zawe. Gusa icyo nkubwiye ntabwo byarangiye ku bantu bari kuri Kristo. Yesu nta kimunanira, byose arabishobora. Imana ishimwe cyane. Ndagira ngo nkubwire ngo nurota uri kwasa inkwi, ikintu cya mbere nurota uri kwasa abantu basa n'abantu basa inkwi, zino nkwi batekesha ku bantu bateka ku mashiga cyangwa se n'ukundi, simbizi uko bizi wowe, ariko nurota ubona uri kwasa, icyo ni ikimenyetso kikwereka ko inyenyeri yawe yaribwe cyangwa se iri mu nzira yo kwibwa. Genda gake nurota zino nzozi. Niwongera kurota uri guhinga, ni inzozi zikwereka ko inyenyeri yawe yibwe. Izo nzozi zikunda kurota abantu cyane cyane bakora icyaha gituma bahuza umubiri n'abandi, bagahuza amaraso n'abandi, bagahura n'imyuka mibi itandukanye. Imana ishimwe cyane. Izo nzozi zikunda no kurota cyane bano bantu bakunda kujya gukora amasuku kumva, bakunda kujya gucukura imva, bariya abantu bakunda gukora ibikorwa byo gushyingura. Izo nzozi nabo barazirota. Niwongera kurota ukarota ubona uriho wikorera ibintu biremereye, uterera umusozi warushye cyane, uzajya ubyuka, ikizabikubwira izo nzozi ubyuka wumva ufite umunaniro, wananiwe cyane, wacogoye, wumva nta mbaraga ufite. Kubera iki? Wari urimo urikorera ibintu biremereye, wari uri guterera umusozi, ibyuya byabize. Izo nzozi zikwereka ko inyenyeri yawe yibwe, nyamara dore ikintu kizakuganisha kuri ibyo bintu. Dore ibintu bibi biba kuri uwo muntu, cyangwa se dore imbaraga mbi cyangwa se ingaruka bishobora kumugiraho uwo muntu. Menya yuko nutangira kuzirota muri iyo minsi, akazi ufite, intebe uriho, menya yuko ugiye kuyihagurukaho. Igihe uzakunda kubona warose izo nzozi, ushobora kuba uri umumanager ahantu, menya yuko ushobora kwisanga uri umukirina aho hantu. Ibyawe wari ufite urimo urabyamburwa. Kubera iki? Identite yawe cyangwa se umugisha wawe cyangwa se inyenyeri yawe barayibye. Haza karande iragukurikirana, rimwe na rimwe mukabyita kavukire, rimwe na rimwe mukabyita umuvumo, kandi ni imbaraga zanyu z'umugisha mwavukanye, mwasheyarinze. Ababishoboye bazi ko bazitakaje bakaza kuzibakuraho. Abazitaka cyane cyane ku rubyiruko, ushobora kujya muri ibyo bikazarangira uzakunda kubona umuntu akoze ubukwe akagira urugo, ariko ugasanga afite nk'ingo 5, ugasanga ari amadivorusa, ugasanga kubona urubyaro biragoye, ugasanga kugirirwa amahirwe muri urwo rugo biramugora. Nta handi biba byaturutse, ni inyenyeri yawe uba warasharinze igihe wakoraga sex n'abantu barenze umwe, kandi nyamara utazi ikibagenza. Benshi bose bakora icyaha cy'ubusambanyi ntabwo bagenzwa no kwishimisha cyangwa se na Satani yabafashe, ahubwo hari igihe babikoze rimwe batakaza umugisha wabo, bo baba bifuza kugira ngo bawugaruze. Kandi mu by'ukuri iyo sinzi rigarura inyenyeri yawe. Ndagira ngo nkubwire inzira yagufasha kugarura inyenyeri yawe watakaje. Sema amen, haleluya. Imana ishimwe cyane. Ndagira ngo dusome igitabo hano, ndagira ngo ngusomere cyanditswe. Ntabwo turi butinze. Igitabo cy'umuhanuzi Daniyeli we yabivuze neza. Daniyeli yabivuze neza, igice cyaho cya 4 umurongo waho wa 2, aravuga ngo ndota inzozi ziteye ubwoba, ibyo nibwiye ku gisasiro nibyo neretswe, ibyo nibwiriye ku gisasiro nibyo neretswe, bimpamiriza umutima ukampagararamo. Imana ishimwe cyane. Daniyeli we yabivuze neza, arabivuga neza. Ibintu arose aryamye asinziriye, umutima wiwe umuhagararamo.
bituma yumva yuko hari ikintu kidasanzwe kiri mu mubiri wiwe. Inzozi urota zose buri uko wazirota ziba zifite icyo zisobanure mu rugendo rwawe, ariko hari icyo wakora ku bantu bizera ko Yesu ari umwami n'umukiza mu buzima bwabo. Hari icyo wakora ku bantu bizera ko Yesu yadupfiriye ndetse yatubambiwe. Imana ishimwe. Icyaha cy'ubusambanyi kugira ngo wumve, niyo wajya mu zindi mbaraga z'umubiri kugira ngo urebe cyo gihita kigaragaza ingaruka already uwo mwanya. Imana ishimwe cyane. Ndagira ngo nkubwire, icyaha cy'ubusambanyi nicyo cyarimbuye Sodomu na Gomora. Nta kindi cyaha n'iki ngiki kigeze kirimbura umwana w'umuntu kuri iyi si. Icyaha cyose gihererwa imbabazi n'Imana, ariko Yesu yaje ku musaraba arapfa kubw'ibyaha byacu. Ariko akimara gupfa, nyuma yaho Sodomu na Gomora bakomeje gukora ibyaha, ntabwo byayibujije kuharimbura. Nujya mu gihe cyacu cyangwa se muri iki kinyejana cyacu ukajya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, hari state yahiye. Iyo state iyo ukurikiranye amateka ugasoma neza amateka yayo ukarebera no mu buryo bw'umwuka, usanga basuzugura Imana ngo ni agace gakinirwamo izi filime z'urukozasoni cyangwa se pornography, niho bazikinira. Bariya abantu ni abantu ngo batuka Imana ku mugaragaro. Nuko iminota injyanye nagusomera n'ibikomerezwa nkoresheje ibitabo bindi bitari Bibiliya byasuzuguye Imana ikihorera uwo mwanya. Icyaha rero cy'ubusambanyi ingaruka zacyo zihita zigaragara uwo mwanya. Kandi listen to me, ndagira ngo unyumve kuri aka kantu ngakeyaringa ubanze ukumve neza. Imana ibabarira icyaha, ntabwo ibabarira ingaruka. Igihe cyose uzakora icyaha ari cyo cyose tutagendeye no ku busambanyi, ingaruka zacyo zizakugeraho, ariko Yesu azakubabarira ubone ijuru. Ukiri mu isi nusambana uzarwara sida, ukiri mu isi niwiba uzafungwa cyangwa se ukubitwa upfe, ariko nutuma utarashira mu mwuka ukabwira Yesu ngo mbabarira, azakugirira imbabazi nkuko yababariye cya gisambo bari ku musaraba. Kiriya gisambo cyaravuze ngo mwigisha, njye ndimo ndazira ibyaha byanjye, ariko wowe urazira iki? Nugera mu bwami bw'ijuru uze kunyibuka. Uyu munsi hari imbaraga we zakubatura, wowe wibwa inyenyeri, wowe waheze mu byaha, wowe waheze mu mayira abiri mu mwijima. Ndagira ngo nkubwire ngo hari imbaraga zagukiza, hari imbaraga zakugirira neza. Izo mbaraga nta handi zaturuka, ni kuri Kristo. Yesu afitiwe. Ese uranyumva? Haleluya. Ese uranyumva? Imana ishimwe cyane. Ndagira ngo nkubwire dusome igitabo tugana ku musozo. Dusome kino gitabo cya Zaburi, cya Daniel yanditse muri Zaburi. Imana ishimwe cyane kandi Imana yo mu ijuru iguhereza umugisha. Ntabwo ndi bugutindire, ndagusomera ibyanditswe byera bikeya. Ndagira ngo some Zaburi ya 86 ubanze wumve icyanditswe twifashisha. Wumve bene nkawe wahuye niyo sanga ubizi neza ujya urota izo nzozi, ariko ukaba ubizi neza ko inyenyeri yawe yibwe. Ntuhirwa mu rugendo mu bintu byose ukora. Reka wumve uko Daniel yabivuze mu gitabo cya Zaburi 86 umurongo wa 17. Yaravuze ngo unyereke ikimenyetso cy'ibyiza kugira ngo abanyanga bakirebe bamware, kuko wowe Uwiteka utabaye ukamara umubabaro. Imana ishimwe cyane. Uyu nguyu ni Daniel yabihanuye, ni Daniel yabivuze hano mu gitabo cya Zaburi. Yaravuze we yamaze kumenya yuko hari abamugenza nk'uko nawe hari abakugenza, bakaba barakwibye inyenyeri yawe, bakaba barakujyanye umugisha wawe. Aravuga ngo unyereke ikimenyetso cy'ibyiza. Ndabizi yuko mu buzima bwanjye hari abangenza batifuza yuko mbaho neza, ariko unyereke ikimenyetso cy'ibyiza abanzi banjye bamware. Waretse tukamwaza Satani. Fata umwanzuro, ntabwo bigoye. Ubusorerega buragushuka kandi buzicuzwa igihe uzageramo icyari cyo cyose. Ukeneye wowe kuba igikoresho cy'abantu, waretse ukaba igikoresho cy'Imana aho kugira ngo ube igikoresho cy'abantu. Presence y'Imana ikiyerekana mu buzima bwawe ndetse n'abazagukomokaho bakazanywa ku iriba ryiza wabafukuriye ukoresheje Kristo. Imana ishimwe cyane. Ndagira ngo dusoze mu
mw'uyu murongo, ndagira ngo dusoreze mw'iri jambo kugira ngo soze ngusengera Imana wowe ubuzima bwawe buhinduke, uhabwe ubuzima bushya. Niryo jambo narinje kukubwira uyu munsi, ubuzima bushya bwo muri Kristo Yesu, ubuzima bushya budatangwa n'umwana w'umuntu, ubuzima bushya n'amaboko mashya. Imana ishimwe cyane. Ndagira ngo byo tubisange nabyo muri Daniyeli, ni muri Zaburi ijana, ni Daniyeli yabyanditse, Zaburi y'103 umurongo wa 2 haranditse ngo mutima wanjye himbaza Uwiteka, ntiwibagirwe ibyiza yakugiriye byose, ni wowe ubabarira ibyo wakiraniwe byose, agakiza indwara zawe zose. Imana ishimwe cyane. Imana irababarira, niko Daniyeli yabivuze neza. Imana igira imbabazi, igira ibambe. Ndagira ngo ngubwire ngo usibye imbabazi z'Imana, usibye kwiyumvamo guhinduka, usibye kwakira imbaraga nshya, usibye izi saha kwemera yuko wowe nkora deliverance ku buzima bwawe, ukavuga ngo ukatura ijambo, ukavuga ngo mpakanye zino mbaraga, nanze zino mbaraga, nanze kwifatanya na Satani, ndashaka guhinduka nkaba mushya, ndashaka guhirwa, ndashaka ko inyenyeri yanjye igaruka, ndashaka nanjye kwitwa umunyamugisha. Nta kindi kintu cyagukiza uretse Kristo. Yesu arababarira, Yesu agira neza. Hari ubuzima bushya bugutegereje, hari ubuzima bushya bugutegereje uyu munsi kuri iyi tariki ya none, mu mpera z'uku kwezi. Reka dutangirane n'ubuzima bushya ku buzima bwawe. Reka nkubwire, nutemera guhinduka, nutemera gukurikira Kristo, erega wivuga ngo byose urabifite, hari byinshi udafite, hari byinshi utarabona, hari umugisha utaratunga mu buzima bwawe, hari ikoti utarambara, warariye ariko hari ibiryo utararyaho, waratembereye ariko hari hoteli utarinjiramo kubera utizera Yesu nk'umwami n'umukiza. Ndagira ngo nkubwire ngo ufite amahoro, ariko hari amahoro utarakira. Ayo mahoro aturuka kuri Kristo, aturuka ku mbabazi ziwe n'imbaraga ziwe. Igihe cyose ubuzima bwawe bukiri mu mwijima, igihe cyose ukiboswe, hari ubuzima bushya utarabona. Izi saha hari abakomeye mutaricarana, hari ibiro byiza utarakoramo. Izi saha ndagira ngo nkubwire ngo hari ibyishimo n'umunezero utaragira. Ibyo nta handi bituruka kuri Kristo. Imbabazi ziwe zirakwegereye. Nyemerera uyu munsi ufate icyemezo, usabe Kristo imbabazi, usabe imbabazi Kristo, usabe imbabazi Imana. Irakubabarira kandi irakugirira ibambe. Imana yambwiye ngo nkubwire ngo irashaka kuguhereza ubuzima bushya aho uherereye hose, waba uri hanze y'u Rwanda, waba uri mu Rwanda, uce zose waba uherereyemo zose, kandi urwego waba uriho urwo arirwo rwose. Ndagira ngo nkubwire ngo ukeneye Kristo. Reka ngusengere Imana, reka ngukorereho umugisha, Imana ibashe kuduhana umugisha twese. Witeka Mana, ndagushimiye, ndakubashe, ndakunezerewe. Urakiranuka, uravuga bikaba. Ndibuka Mwami cya gihe kime cyandenze, ndi ku musozi, izuba ryanyishe, imvura yanyagiriyeyo, uransanga cya gihe umpamagara nkiri mutoya, urambwira ngo uwo nzasabira ibyiza uzabasha kumwumva, uwo nzaturiraho ibyiza bizamubaho, uwo nzabatura Kristo mu byaha nkamukura mu nzira za Satani azabasha kuvamo. Ndabyibuka cya gihe inzara yanyishe, ndabyibuka cya gihe Kristo urwanga rwandenze ku munwa, urazungabiza umurimo wawe. None Data, shyize mu butware ibyo wambwiye, shyize mu butware imbaraga zawe. Ndasengera Mwami buri wese ari mu maboko ya Satani, uwibwa inyenyeri ziwe, urota inzozi mbi ku buzima bwiwe. Hindura ubuzima bw'abakobwa, hindura ubuzima bw'abasore, hindura ubuzima bwa buri wese Mwami Imana arimo arandeba cyangwa se ari kunyumva uyu mwanya. Urakoze Data kubyumvishije, mbisabye nizeye, amen. Ndagira ngo soze rero nkubwira kano kantu koroshye. Ndagukunda cyane, nagusabaga yuko wakora subscribe hano kuri Team of God TV, ugasharinga ino video, ukajya no muri comment, uramumpaye inkunga ikomeye cyane. Tuzajya tubana, urabugiye mu muryango mugari w'aba Team of God TV, tuzajya tubana uko bwije nuko bukeye. Imana ishimwe cyane, ndagukunda cyane. Shalom, shalom.